Ibihe byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus kuzaba mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore muri aka kanya ari kumwe n'umugabo hangaha turi ahantu bita igikondo kuri office ndi kumwe n'umugabo bita Nyakso abantu benshi cyane muramuzi mu bijyanye na comedy n'umustari n'ubwambere ngiye nicaranye n'umustari naye ndimo ndenjoyinga ku mavuta y'umustari umusaza bita Nyakso amakuru yawe makuru ni meza makuru yanyu mwe makuru ni fresh byatanye nani mu ndabwira abantu kuri Kasuku Media bankurikira babwira ko ari ubwambere ngiye nicaranye n'umustari ya nagara ubwambere ni izina rya banjye n'ubwambere nicaranye n'umustari kuva nagera mu gihugu n'ubwambere nicaranye n'umustari buriya se aya abandi bantu bose ndo baragira aho rara yagiye mu rango nawo bita ba Afrique yanamura nawo bita banjuga nawo ariko nabasani mu rwego rwabo Afrique uramwemera se nemera ko ari ibintu byiza Haya naririmba Afrika naririmba nyikanandika urabizi neza ndabikeka kuririmba byo ndabizi ko ni indirimbo zirari ariko kwandika byo ndabikeka kuko uko suririmba unandika ese wemera bahe bahanze none mu Rwanda abakora imiziki myiza abanyarwanda urugero urugero abakora imiziki myiza bose ba Medi ba Bruce Melody abo ngabo nibo bari hejuru ese ubusa muri comedy ubundi muri comedy ikintu bita agafaranga karaboneka hano mu Rwanda amafaranga arimo arimo atarimo ntago twakomeza kuyikora amafaranga arimo kabisa nubwo bitarajya ku rwego twifuza ariko amafaranga arimo ndabonye ngenda n'amaguru hari utagenda n'amaguru se none ni gute amafaranga Nyakso ukoze comedy igihe kinini uri kumva none ni gute utaragura imodoka ni gute utaragura imodoka kandi ukoze comedy igihe kinini wajye ubona ama contract menshi kwa gitaragura imodoka kandi umuntu umusore mwana urya abana nase ntaraguze imodoka naraguze inzu wamve wamve basi arya tuye he je ni inyamirambo inyamirambo hari umuntu andi urware ejo bonera mwira ngo tuye Norvège ra mu mazu ya leta mu midugudu bubakiye se abatanga iki niki eh oya aya ano nkubwira umuntu abimbwiye ubwira umuntu abimbwiye oya aya bihagaze oya aza akabivuga kuri kamera kabisa je ni inyamirambo ntago ni Norvège ese buriya average y'amafaranga njiza mu kwezi ni kangahe average y'amafaranga nago ndi munsi y'2,200 kuko nanone si byiza buriya kuba navuga umushahara wanjye kuko nta kintu wamarira abadukurikiye ariko amakuru mfite ngo nuko ngo muri Afrimax bakwirukanye banyirukanye oya ntabwo banyirukanye twaratandukanye ngo wazanye akajagari Nyakso urumva ngo wajya kugenda hariya kuri ofisi ya Afrimax ukaza nange uduhungu tw'inshuti zawe tw'insongi tw'ubudirede noneho ngo ibintu bitwa amatelefoni agatangira kujya abura ubwo noneho biba ngombwa n'ubundi ko bakwirukana kuko wateza aka kavuyo ariko icyambabaje ngo nuko mwagendeye rimwe na ntuza wa mukobwa wundi wita Zaba na Regis urumva mwarakoranaga na Regis urumva nyine mwarakoranaga twarakoranaga none se ibintu byaburaga byajyagaye ibintu byaburaga ntituzo byajyaga ibyo ari byo byose wenda bashobora kuba barabwiye inzego zibishinzwe zikabikurikirana niba zaramenye aho byaje ahagaze hawuze ibi ntago se nibyo wambwira dore iragira ngo wambwiraga ngo wabuze amatelefone ngo ibiki koko se byarabuze narabyumvise ngiye ngo warabyumvise narabyumvise ngo hari ibintu byaburaga uduflash amatelefone ngo utuntu ngo tutume muri kadi nkaba nshinjwa kubyiba se no ntago bambwiye ko ari wowe wabyibaga wazanaga abasore b'insongi urumva mugendana nazanye ukahita bibura bikaburi rwirengero iyo coincidence ni isanzwe wa mugani urumva wowe wabagwazanye nk'abantu b'inshuti zawe utuntu tukaburi rwirengero bikaba ngombwa n'ubundi ko ati abo bantu ba Nyakso ni ubazana ni ugira gute urumva icyaha kikakujyaho kubera ko nyine nta muntu bigeze bafata ariko ni wowe wabazanye oya ntabwo ese ubundi kugendana n'abantu b'imburamukoro mbona kujyaho nanjye mbaye imikoro sibyo byiza se njyambaye imikoro kuko nicyo wabanshaka urumva uri umuntu umwe mu bantu bakunda kuvugisha ukuri ndagira ngo mbwire abasore batanu uhaye umukoro ubyemerere uhaye umukoro amazina harimo Petit Frère Nyakso no reka kuvuga aba family abo ngabo ni inshingano zawe kubahereza umukoro ariko Nyakso reka nkubwire Nyakso nawe aramutse ashinze agacano ke yatwika yarayifite channel ifite ntago amuhaye umukoro rero kandi ni n'umufamili simbujya ku bandi harimo Prince asigaba muri Amerika ariko ntago ari njye wamujyanye yo njyewe namuha ibintu bya comedy n'icyo yamwintroducinzemo nyine harimo Rami Boy
Rami boy se burenu kuku. Mwana ufuga nonge kuvuga Rami boy. Ufuga nonge. No no. Kada mukiri. Rami kwa mshinga ngao mfuta ichozo Rami boy. Rami boy sumwa budrede. Oya na agaru budrede. Yeye numu budrede ni kuhani. Tumu sathi sans. Vakururi. Mukiri baandi manu ayo mukoro kuru mungu choro kuru kujenda. Rami boy na kwa mujana hano. Ngomaze ngo baba muherese ngo tablet doneri ichari. Oya baramu ngo baramu ngere kwa ichari. Inyumiriye nyireka abasore nyine wahaye umukoro kuri umugusho ushobora no kujyana ahantu bakavuta bako ati eh ura musore n'uno umustari icarari mbo rero nabandi bose bameze nka Rami Boy kandi bari itunze kandi si ngombwa ngo ufite dread cyangwa ibiki aho bose inakonya kso yo kuri wowe umuntu ufite dread umubona gute mubona gute mubona nk'umuntu umubona nk'umuntu akenshi na kenshi abasore bafite dread bakunda gufatwa nk'insuzugurwa muri societe yes cyangwa no Yego nibyo. Yego nibyo. Kubera iki bafatwa nk'insuzugurwa? Sinzi aba bafata nk'insuzugurwa ni bo babitubwira. Kuko nge sinzi impamvu bafata nk'insuzugurwa kubera ko umuntu ashobora guhitamo urupara. Umuntu ashobora guhitamo iyo coiffure ya, umuntu ashobora guhitamo dread. Rero ibyo bintanu bihuriye nibyo. Ushyiraho dread bwa mbere mama yavuze ngo iki cyangwa papa wawe. Cyangwa abandi bantu muri karitsiye. Nta kindi kintu yari kuvuga yabibonye nk'uko nashyiraho pink. Barabyakira. Ni ukuvuga ngo rero abantu bashyiraho dread, abantu basuka inweri bafatwa nk'insuzugurwa. Muri sosiyete nyarwanda ko ibyo bintu ntibyari byemerwa rega neza. Bafatwa mbese nk'ibirara. Bafatwa nk'ibirara. None se kuki twebwe urubyiruko twemera tugafatwa nk'ibirara. Kimara tugufata nk'ibirara nk'ikirara ntago ibirara barabifunga ntago azaza ngagufunga eh umuntu ashaka kukubwira nyamamva abantu batukwa bamwe bakagira ariko umuntu apfa kubata gukoza urutoki ibyo avuga byose avuge kuko ntago abuze umuntu kuvuga nta nitegeko riri hano umuntu kuvuga ariko naza akagukora uzamurega ibyo rero nari eh kaze rero nkwibwirije ndabura abantu benshi bakunda kumubwira ngo nyakso yo asigaye yumvishije asigaye yiyemera no mu interview ngo hari ukuntu ngo ububonamo hari mu bwiyemeze nga kenshi bitenda kunda guterwa wena nuko hari udufaranga twamushutse ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo bintu wabivuga iki amafaranga ari amafaranga ashuka umuntu aka kanya nago yaba ari nge babona nk'uwiyemera baba babibona muri ba sinagerari kurusha ngiye kuko barayandusha cyane Sura amafaranga nta kintu avuze mu biki nibiki ibyo twenye tubikureho ikindi kandi kwiyemera sinzi uburyo babipima niba wenda umuntu bamubajije ngo wenda urugero se sinzi niba ukubaje ikibazo ukakivuga uko byumva arundi ufite kubona byumva kahita avanga ngo nukwiyemera ngo kuki atari kubyumva nkanjye akenshi nyeka ariyo mpamvu bafata nk'ubwiyemeze so urumva twebwe urubyiruko ukuntu duteye nuko nguko akenshi na kenshi umuntu amaze gukurenga muri nivo runaka uhita wumva ko uwo muntu nyine asigaye yariyemeye atari ukubera ko nawe yabishakaga ko yakurenga muri nivo runaka sibyo kuri wowe rero inshuti zawe zitakigufata nk'uko mbese wari umeze mbere wowe ubibasha kumanaginga gute ibyo bintu mbo ndababwira mbere na mbere nta kintu cyahindutse niba mbere twaraciringa gwenda amasaha 8 ubakabaye ngiye mu editing n'ibintu n'iki akaba bayane ntaga ari uguhinduka wenda ngo byo kuvuga ngo kubiyemera ntakazi kiyongere cyangwa se mu buryo cyangwa ubundi nabo baba babibona so ndababwira rero niba umuntu afite ibintu akora akabura umwanya ibyo bindi akora bimufitiye akamaro ntaga zabireka ngo kubera ibiki n'ibiki wowe ni wumva utabyumva neza tuza mbese uzabifata uko ubishaka bigumane gutyo ariko nago bizabuza umuntu iterambere so abenshi nishimira ko nabo tubanye bagenda babyumva nta kibazo tugirana nexo yap uyu munsi rero yewe nta bintu byinshi nari mfite byo ko wenda nakubwira ariko nari mfitiye n'izimana akakantu urakazi akakantu bakita United Gene urakazi oya kuko ugiye barambwiye umugabo bita umuzosi yigeze kumbwira ngo nyakso ko ntago agira ikibazo cyo kubatasoma kuri aka kantu ndavuga ni nzamuzimanire ni agaki atuma kano kantu bita United Gene gatera akanyabugabo akanyabugabo akazi akanyabugabo siko simbaraga gatera akanyabugabo urumva ngukongera n'ubwenge mu ishuri ufite ikizamini ukakanywa mu gitondo akangaka ikizamini cy'amatora gitsinda kabisa ni United Gene yanga kantu gasomeho kabyara trans tukareba ibikagize ngo antakishi misti kantu isaha cyane ariko wabaye wihanganye gato ko ni mu kiganiro muvandi kantu isaha cyane ndaza kukanywa nitonze mu kazi
Marinho takabisa. Eh, kabisa Marinho. Aka kantu ni sawa cyane. Eh, twende dukora akazi. Eh, aka kantu ni sawa cyane. Eh, kabisa. Umuso? Yo. Eso undi? Yo. Ibintu bijyanye ngo no kurya abana nya numba bavuga. Kuri wowe ko nawe mbikumvaho. Ibihu. Yo no, uretse gato. Nta kibazo. Uretse gato. Yo. Ejo bundi yaraho nagiye ku mugabo bita Dumba. Ku Ruyenzi. Asanga gakobwa. Bita Aisha. Aisha dukinana. Ntago mbizi mu mukinana. Banyeretse ngo umukobwa bita Aisha. Bamwe ngo ra umukobwa ngo bita Aisha ngo arukuntu ngo mujya mubigenza ngo mwageze mu cyumba ahantu be mu kingo byote. Ibyo bintu bimeze bite? Kuntu yeto yigenza gute? Ntago urumva igiri kugubwira ndi kugusubiramo inkuru uko yavuga. Aisha bakweretse ameza ate. Aisha yenda kuba muremure. Yenda ko mbese bavuga ngo ni Aisha Nyakuso umukobwa bita Aisha Nyakuso ngo Aisha dukinana ntago mbizi Nyakuso banyenze umukobwa bita Aisha Nyakuso eh ubwo nyine niwe ngenda kugiye ubwo niwe sorry barakubeshye niba hari nibyo wumvishe ni bya biwa nyine biba biri muri game muri kuri street nyine abantu bagenda bavuga nyirubwite ndabikwibwiriye ni wayishuze wenda no kutamuganije wewe ntago ugiye usurwa n'ubakobwa oya surwa nabo ariko gusurwa nabo kunda bya bindi nyine binda abantu bahita bumva ntanga aribyo nka umuntu umusare ni gutubundi udafite akagogo nk'icumi utendeka ni itegeko se no nakubazaga gusa ntabo ni nka abastari bitegetswe ko abafite nyine aya hapi nabo kabisa riatari ariko subu ngubu muri comedy ni wenda nibiye mishinga umaze kugira umaze gukora mwenda kugira ngo nurubyiruko rwa tureba batsaje ngo bya bintu bari joke gusa wenda ibiki n'ibiki kandi umbabarire n'ujya kubitubwira ibintu umaze kugeraho ntutwike nari bi nari bo mu bintu umaze kugeraho wenda ibifatika byo kubivuga nta kintu byamara abizi no ariko bagira ngo nurundi rubyiruko cyangwa se wenda n'ababyeyi bashobora kuba barimo baratureba kuri kuri Kasuku Media TV bashobora kuba bavuga bati ese koko bya bintu koko bishobora kuba byahereza umuntu ibi bintu niyo mpamvu nanjye ngubwiye ngo ntuze gutwika kabisa wibeshyera ibintu ibintu byo birahari ariko ikintu gikomeye ngewe nakuyemo ni ukumenyekana kandi nkaba navuga ikintu abantu bakacyumva icyo nicyo kintu nakuyemo utabona n'ikintu guza amafaranga ariko kuvuga ngo imitungo runaka ikintu iki byo birahari ariko nago navuga ngo kiniki ngewe rero hano mu Rwanda hari abakomedi batajya bansetsa oya umukomedi nonde ngiye kubwira umwe mu bakomedi batajya bansetsa muvuge cyangwa wenda birakugira ikibazo umukomedi bita Clapton Kibonke ni ukuri kw'Imana niyo yagira gute nago nshobora guseka nawe ndagira ngo umubwire undi mukomedi nawe ushobora kuba yakora ibintu ukabona ntibifatika buriya rero njyewe ntabwo najya ngo kuvuga gutya njyewe uwemerwa n'abantu kuko sinahita mba mwemera wowe wabivuga wowe nturi umukomedi wowe wabivuga nturi umukomedi kandi ntibike kandi nawe ufite opinion zawe ufite n'amahame yawe reka nanjye nkubaze mu banyamakuru ba YouTube cyangwa se no ku maradiyo yigenga n'ibiki byose harimo abanyamakuru bigize bakongwe n'ibiki byose bigize ngo ni ba king of interviews bigize ngo ibiki n'ibiki ndagira ngo nanjye umbwire umunyamakuru nyine utajya wiyumvamo njyewe se ntabwo nzi ntabwo uri umunyamakuru wambwiye ngo wakora umukomediye ntabwo ushobora kubivuga ariko noneho nk'umukomediye haruguze ukeneye hiti Eka tumwihorere wo ngo aha twagiye rero nyekso ari abantu baba hanze bakunda kuvuga ko igihugu cy'u Rwanda kitari nyabagendwa nicyo wababwira antake comédie internationale et nationale kitari nyabagendwa umwami kazi nago yakohereza mu petit wibengaze abari mu Rwanda nicyo nabwira niki rero ushobora kuba wabwira
abantu bari muri diaspora bagukurikira sibyo baku wenda bakunze kubwirwa mwene yo magambo igihugu cy'u Rwanda nago kiri nyabagendwa ngo ushobora kugera mu Rwanda nyine ngo kaburirwa irengero ngo hari utumashini twica abantu ndetse bakaba banavuga ibindi bintu bitari byiza ku gihugu cy'u Rwanda bavuga ko nta muriro urubyiruko rwaho nta education abandi bakavuga ko ngo amashuri yaho nta reme ry'uburezi afite niki wabwira urugo rubyiruko rubeshwa mwene ibyo bintu eh icyo nababwira barabeshwa barababeshya kuko niba mbese nabo ubwabo baje cyangwa se bakabaza abaje nkamwe mwaba buhamya ko ibintu hano mu mutekano bwisanzure barahari ibintu byose birakorwa nyine mu bwisanzure gira umbwire wenda nk'ibintu ushobora kuba wabigira urubyiruko ruri hanze rutarwagera mu Rwanda na rimwe bishobora kuba byatuma wenda nabo bumva bagize curiosity yo kuza gusura iwabo yep icya mbere nuko umuntu yashatse gukora ikintu afite urubuga rwisanzuye urubuga rugari ituma akora ibyo bintu niba utangiye umushinga runaka ukaba ufite abantu bagusupportinga no kugera kuri leta so icyo ni ikintu gikomeye niba na leta ishobora kugusupportinga ikintu kiba gikomeye cyerekana ko umuntu imikorere hari mu Rwanda mbese yap none se urubyiruko wenda wifite nk'amafaranga yawe namwe mwemerewe ko wagenda ahantu ukajya kugura isambu cyangwa ukagura inzu shaka bise iragenda ukabigura sindabijyamo wenda cyane ngo menye ngo ariko abashuti banje nzi bagiye babikora kabisa bagiye babikora kandi ku myaka mikeya akaba yatunga ibintu byiwe inzu n'ibirenze byo ngibyo kabisa eh kabisa none se nicyo wabwira ababyeyi rero wenda baba bavuga ngo ushufite gushora umwana wawe mu bijyanye na comedy cyangwa se bijyanye n'amafilime akagira akajya kuhangirikira kaje kwangirikira. Icyo namubwira nta kwangirikira guhari kuko natwe twabijemo nago twangiritse. Nta kwangirikira guhari. Akenshi nakenshi mukunda gukinisha abana b'abakobwa ariko mubahereza rurere zikomeye. Zikomeye nk'izi. Ngo nkarore ngo yo kumubwira ngo aryame ngo kuburiri ngo yamara kuryama kuburiri ngo agahita haza ngo ndi musore nawe ngo afite ngo runo ngo rwabyimbye imbere ngo agahita ngamwiyubikaho ibyo bintu urabivuga iki? Oh yinjye sinjya mbikora. Ariko urabizi ko izo rori zihari hano mu Rwanda. Ndabizi ko zihari. Eh. Ndabizi. None ndagira ngo none umare ababyeyi impungenge bashobora kuba bagira ubwoba kuba bakohereza abana babo b'abakobwa mu bintu bijyanye na comedy mu bijyanye n'amafilime hano mu Rwanda. We mubyeyi umwana we mufate umwohereza ahantu hanyaho. Ahantu wamwohereza ni kwa Nyakso. Muri Nyakso comedy tugira discipline twa ibintu tubikora neza. Iyo mico nuza yibona mu video yacu. Yep. Ibintu byo gukina mukorakorana ngo mu bituza ngo handi hantu ngo no kureba iby'inyuma n'iby'imbere ntago mujya mu bikora. Kina wicaye aha yicaye ariya muvugana muganira. Ese bari boro ndu byandika ubundi? Ibiye biradukina. Biramukina. Ngiye ubyandika. Ngira we nakagantu ngo gakuryo kamwe. Uri kumva? Wibuka nyine wakubise kabisa no kavuga ataka boro nisaho cyane. Nkuko nanjye nazanye toka kuri wakibwaho. Bo byanagiye nandika ibyinshi mbona abantu bagenda babimenya se kahera korosi rya Rwamara abenshi mbona muri iyi minsi batangiye kugenda bagakunda nako gusa si kamwe ese Jackson ngiye mbona gute ba ubona gute papa mukuru walahi darenze papa mukuru azi hanzanga ubona bamvuga gute ba hanzanga se aragukunda hanzanga ngira ngo urabizi bamfata nk'icyamamare se bagufata nk'umuntu subizi baragukunda mane bagukunda byatari ngira ngo abantu bagira madrid ntago bankunda abantu bagira madrid najyaga ngira ngo ni bankunda ntabwo babura kugukunda yabantu ni sawa cyane kabisa uriya musenzi ugenda kuriya kandi ajya gufata moto wa muntu ajya gufata moto arasenya ipangu zaba yeso turangiza cyangwa dukomeza Sikari uyoboye ikiganiro musaza. Ahako hari umuhungu wari wibagiwe disi. Nta muhungu wibagiwe. Wa muhungu kwambi. Muhungu wanye mbitse. Urumva jyewe urumva kaza nkubwiza ukuri ikintu. Kimwe jyewe burani ni jyewe nkunda. Niba urikumva urubyiruko nsanze rimo rurakora macaga ko batera imbere. Urumva twa twakoze ibiganiro tumwe turi gukora ikiganiro cyacu tujya gukrozinga utanamwibutse. Nubwo ari inzerereza ariko nari bi. Ubugomba kumutwigira bagana mumenye. Katumukure mu buzerereza. Bunguka hano ariko. Mwita Danger Designer. Ewe wanyambitse imyambaro kabisa. Ariko shambwira hano.
Abana ndabambika abakuru nkabambika abagore abakobwa abasore abagabo nabasaza kandi turi kubigaho ikeci nziza sura ingwira yakora nkangaye yawe nayo kugurisha 60 warasasa nazigumira muri zikeci zangiza abamongo nyakuso cyo yambara tuno tu udutukeci nutwa abamongo utugutu nadukuye muri Mongolia uzu mujyari wako Murakoze mwabantu mwe nande kumwe na nyakiso muri iki kiganiro ndajya ngo mubwira abantu mwese mukuri cy'akasoko media TV niwa mu ngo abanyarwanda Jesus wa mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ukore subscribe cyangwa se ubyihorere.